Ikibazo, hari abakinnyi, urumva imvune ni nyinshi byatari, urumva hari n'abakinnyi bataje, urumva bari baruna niyo nzima bose ntabwo bari bahari n'ibiki byose, ariko ubutaha Haruna se ni umuraperi? Ni umuraperi, yewe we, ntabwo ubizi, ntabwo urumva indirimbo za Haruna. Hano ku musatsi. Umupira n'ubwenge. Ari ntabwo ari imbaraga. Umupira n'ubwenge. Wagira ngo bakina muri prome. Ibaze twebwe tuba twareye sometime amajoro hamwe tukaninjira no mu kibuga. Ariko icara wige. Ujye kwicara we hano isomo ryo murariduhaye. Ibitego bibiri. Byose wabonye, wabibonye. Walayi, félicitations. Abantu bavuze ngo uri fort nganye. Biragoye, Green P, ibi bintu biragoye. Nimba ejo bizatuma mbyuka noneho. Ariko mana yanjye, dore bya, dore wa muntu. Ese ko ntangariza ko mutsinda, byagenze gute? Sha, reka Jesse, nkubwire. bigenze bite? Reka nkubwire. Tena usohoka mu kibuga. Reka nkubwire bro, mwebwe muhora mwitoza iki? Abantu bavugaga ngo ntabwo uri bubishobore, ariko save wakoraga ziteye ubwoba. Navuga yuko nagerageje, wenda ntabwo tubashije kugira amahirwe, ariko ndahamya ko twatanze ibishoboka byose. Tanze burudani. Rero tuva hariya, twebwe tuva ku rubyiniro tukicara umedita wandika. Xbin app ifasha abayigana cyangwa se ababaguriraho n'abacururizaho ibicuruzwa byabo, umuntu ugiye kugura akaba yakishyurira mu gihugu arimo kandi akoresheje.